Imana arampamagaye irambwira ngo ndashaka kumbwirira abantu, cyane cyane abantu twavuganye, wambwirira ibi. Kandi ibi ni ubutumwa bukomeye Imana yampaye. Icyo ukora nanjye bwarankanze, numva ngize ihungabana ukuntu, kuko siko natekerezaga ibintu, sinako nabyigishijwe, sinako numvaga bimera, ariko nasanze abantu tugiye kurimbuka tugashira kubera ubuyobe. Amaganya ariko ukayasengeraho, ugasenga amasengesho y'amaganya, ugasenga amasengesho yo guhima Imana, yo kwivovota. Uko niko Diamond ari kurushaho gukura, niko akura agashyira kangana n'ubu. Ni bwinshi bw'imbaraga za Diamond basutswe, bagenda basirikira mu bantu. Yarambwira ngo hazamutse abadayimoni noneho bashinzwe kongera ubusambanyi cyangwa guteza ubusambanyi ku bantu bose, kugeza ubwo Imana yambwiye ngo bazajya binjira mu buryo bwose, even no gusomana. Hanyuma abadayimoni bazinjira bateza abantu uburyaryate. Manjezo, ibisambanyi n'indaya ryamanye n'abagabo 300, muri yo irimo roho 300 n'imwe, iyaya imwe n'izindi 300 yinjije zikuye muri ba bagabo. Muri we hagiye kujyamo roho 302, imwe yari yakunaniye kuyijera, urabasha kujera 302. Hita utekereza noneho n'imivumo yose akoyora kuri ba bantu bagiye basambana, yandaye basambanye nayo nabo yari bafite, ni igikapu kuzane cyuzuye, ugiye kukikorera. Niyo mpamvu muzasanga abantu basambana n'indaya bagenda burundu ntibagaruke. Imana namenye ngo nyemwire uno muntu ngo iyo wihanye rwose bibe ku mutima Imana nakubabarira, ariko ntikuraho ingaruka z'ibyo wakoze. Muntu ukora icyaha naho cyaba kwivovotera Imana byonyine, kwitonganya ngo ariko Mana ubu mvura iki, ngewe dupfa iki, ubu ndi kushya nyenge, ako konyine ubwako ujye umenya ngo ni ukihana Imana izakubabarira. Ariko ibyo wakoze ubyakirize yombi, mwabarokora imwe, nimwakire mwakirize yombi ibyo mwakoze, kuko bigiye kugaruka ku mutwe. Abandi mubirimo byabagarutse ku mutwe, nimunabizi cyize inama nziza nakugira, byakire kuko ni wabizanye, ni wabihamagaye. Nguko uko abantu mwikururiye ibintu mutazi. Iyo Imana ikubwiye ikintu igusezeranyije, irahindukira yo ubwayo ikaza kugerageza kwizera kwawe. Apana, mwumve neza, tugira abirabura banga abazungu ku rwego rukomeye, kandi disi buri bawumva utacumuye. Tugira abantu mu birabura bangana hagati yabo bitewe n'inkomoko, kandi disi buri bawumva utacumuye. Ibi bintu ngo bikurura abadayimoni ku rwego udashobora kuzagira igihe wabivanaho ubwabo. Umukora hamagara uwumva ijwi rye wese niyitabe. Tunezerwe, twishime, tuyihimbaze, kuko ukwe bw'umwana w'intama busohoye, umugeni we akaba yiteguye. Ubu butumwa busa nk'ubufatiye ku ntambara mu mukino mpamvu mbikomerezanyije, mubona ntimutse aho ndi cyo mukora, wenda igice cya mbere cyasohotse ukwacyo nicyo kibonye, ariko niba warabonye intambara mu gice cya nyuma ntabwo nahinduye aho ndacyari gutya. Birareba cyane abantu bavuganye n'Imana, cyane cyane abantu bafite amasezerano. Hari ibintu dusoma muri Bibiliya tukabifata nk'ibintu byoroshye, ntabwo ndi bujya gusoma Bibiliya birangira indambitse imbere, ahubwo ndaza kubabwira ibice nanjye mujye kubyisomera, kuko ni ibintu byoroshye. Ndababwira inkuru kandi nifuza ko umuntu ukurikira Bebura n'ijwi ry'umukwe, ukwiriye gukunda gusoma Bibiliya. Niba byarakunaniye ntuzigere wimva nk'umubebura nawe nk'abandi bose, kuko intego yacu niyo gufata Bibiliya igahinduka ubuzima bwacu, tukayigenderamo mu buzima bwacu. Niba byarakunaniye turagusabira imbaraga, watura intege nke tugusengere. Ubundi umudayimoni umubwira uti niba udashaka ko ubugingo bwanjye umera neza sinzanarya, kuko akenshi abadayimoni bashibukira ku kuyifuza no kumera neza kw'iyi mibiri yacu.
dusoma mu gitabo cya kabiri cya Samweli mu gice cya 13 abantu basoma Bibiliya basomamo icyaha cya Dawidi. Samweli wa kabiri igice cya 13 cya 11 cyacu ni cya Dawidi. Muri 13 nibwo zangaruka zitangira kwimanifesta cyangwa se zitangira gushyirwa mu bikorwa. Dawidi mu gice cya 11 akora icyaha, ariko si kimwe ahubwo n'ururirane rw'ibyaha. Icyaha cya mbere yanga kujya ku rugamba, kandi cyari igihe cyo gutabara kw'abami. Iyo bivuze igihe cyo gutabara kw'abami cyari mu mpeshyi yacumukiye Inyarwanda cy'uyu munsi, cyari igihe mu inzira zijya ku rugamba zabaga zigendwa nta sayo ntaki, atari igihe cy'imvura ku buryo umwami yagenda ntibamutega mbushe mu buryo bumworoheye, wenda bagushe nk'ibiti bagize imigezi n'ibiki. Ntabyeyo kandi Dawidi ni indwanyi, ni umwe mu mihamagaro ye, ni umuhamagaro we w'urwanyi, kurwanira igihugu Imana avuze, kuko Dawidi ni we wasohoje amasezerano se Imana avuganye na Abrahamu. Ni karita yose Imana ahaye Mose Dawidi ni we wayishyizeho. Burya abandi bantu bose ba Yosuwa, ba Sawuli n'abandi babayo ntabwo bigeze bagera ku mbibi Imana yari yaravuze zose z'igihugu cya Israel, ni Dawidi wabikoze. Bivuze ngo kurwana kuri Dawidi, kuba ari umuhanga mu kurasa no kurwana, icyo wita intambara, wari umuhamagaro wa Dawidi. Cya mbere arawukwebye, kabiri abonye umugore w'abandi aramwifuje, gatatu aramusambanyije, kane ahishiye icyaha yicisha umugabo, gatanu umugore aramutwara. Iki kintu Dawidi yagikoze no procedure ikoze igihe kirenga umwaka, kuko muzi neza ko Natani amuzaho mu gice cya 13 cya 12 amuzaho bisa nk'aho umwaka urangiye, muzi ko anamuzaho umwana agize igihe cyo kuvuka. Mu gice cya 12 cya Samweli wa kabiri nibwo Natani aza kuvugana na Dawidi ku bw'iki cyaha. Haciye hafi umwaka rwose Dawidi akoze ibihintu, ariko bigenda gute? Dawidi asaba imbabazi, akinginga Imana, hanyuma kubera ko umuntu wese wihannye abikuye ku mutima, anongera aka kantu cyangwa se agahinda ko mu buryo bw'Imana gatera kwihana kugeza ku bugingo, niko Pawulo yavuze. Ariko agahinda ko mu buryo bw'isi gatera urupfu. Kwihana kwa Dawidi kwari guhuye n'uko kwihana Imana ishaka. Ararira muri Zaburi ya Isa yandika, ararira ati "Uwiteka ndakwinginze unkureho ibindi ariko ntunkureho umwuka wawe." Muzi ko iki gice cya 12 cya Samweli wa kabiri ari cyo cyatumye Dawidi yandika Zaburi ya 51 avuga by'uko Uwiteka akwiye kumubabarira ibyaha, kuko yarema mu byaha avuka mu byaha n'ibiki. Uko kwihana rwose Imana irakwemera, ariko mwumva ikintu gikomeye kandi ni ubutumwa bukomeye Imana yampaye. Icyo ukora nanjye bwarankanze, numva ngize ihungabana ukuntu, kuko siko natekerezaga ibintu, sinako nabyigishijwe, sinako numvaga bimera, ariko nasanze abantu tujye kurimbuka tugashira kubera ubuyobe. Dawidi abarihannye, Imana iramubabarira, ariko ntikuraho ingaruka. Nusoma mu gitabo cyo kubara mu gice cyaho cya 13, Mose yohereza abatasi 12 gutata igihugu, 10 bagarukana inkuru z'incamugongo, hagasigara ababekare bo nose bakavuga inkuru nziza. Ariko mu gice cya 14 Abisirayeli banga kugikana. Abisirayeli ubwabo baritotombye, baravuga ngo iteraniro ryose ritera hejuru rirataka abantu iryo joro. Bararira, Abisirayeli bitotombera Mose na Aroni, iteraniro ryose rirababwira riti, "Iyaba twaraguye mu gihugu cya Egiputa cyangwa iyaba twaraguye muri butayu, Uwiteka tujyane iki muri icyo gihugu kugira ngo tuhicirwe n'inkota, abagore bacu n'abana bacu bazaba iminyago. Ikiruta si uko twasubira mu Egiputa." Baravuga bati, "Twishyireho umugaba dusubire mu Egiputa." Ni magambo meze gutyo, kumvira nandi gusoma Bibiliya ku bw'intere cyane ruhande. Aya ni amagambo avuye mu kanwa k'Abisirayeli. Urwo ni urugero rumwe. Nuramuka usomye mu gitabo cy'Abaheburayo uraza gusanga Bibiliya ivuga ngo
hatabayeho kumeneka amaraso nta kubabarirwa ibyaha. Ntabwo Imana ishobora kubabarira icyaha hatabaye kumeneka amaraso. Period. Tuvuze ngo Imana ntibabarira icyaha gutyo gusa nk'uko tubyumva, ntabwo twaba turi kure y'ukuri. Kuko mu buzima busanzwe iyo umuntu akubwiye ngo ndakubabariye cyangwa se iyo ubutegetsi bw'uyu muntu ngo turakubabariye uhawe imbabazi, biba birangiye, nta kindi kintu kiza gukurikira za mbabazi. Icyo gukora hari imbabazi mu mategeko nabyo byitanga ibihano bisubitswe. Iyo baguhaniye bashobora kuvuga ati Pamfili twamukata igifungo cy'imyaka 5 ariko gisubitswe mu myaka 5 n'urugero. Bamuhannye igifungo cy'imyaka 5 ariko gisubitswe mu myaka 5. Bivuze ngo mu myaka 5 ndamutse nkoze ikindi cyaha cyatuma nsubira mu butegetsi gutyo n'iki, ya myaka 5 yo bahita bayigarura. Ariko iyo nitwaye neza muri ya myaka 5 kiba kirangiye. Imana muri sisiteme yayo ubugingo bukoze icyaha burapfa. Niko umwanditsi Ezekiel yaranditse mu gice cya 18. Ubugingo bukora icyaha nibwo bupfa. Ntabwo umuntu azira icyaha cy'undi. Ibyo ni uko Imana idajinga ibyaha. Mu gihe cyashize Imana arampamagaye irambwira ngo ndashaka kumbwirira abantu. Cyane cyane abantu twavuganye, wambwirira ibi. Iyo Imana ikubwiye ikintu igusezeranyije, irahindukira y'ubwayo ikaza kugerageza kwizera kwawe. Apana, mwumve neza, hari amagambo y'Ikinyarwanda agorana kwasobanura ariko mu zindi ndimi abatandukanye. Reka mvuge ngo ibigeragezo bituruka ku Mana n'ibigeragezo bituruka kuri Satani, mu kintu byose tubyita ibigeragezo. Ariko mu ndimi z'amahanga ntabwo ari kimwe. Ibituruka ku Mana mu Cyongereza byitwa trial cyangwa se amatest, ariko ibituruka kuri Satani byitwa temptation. Ni nk'ibishuko mu Kinyarwanda. Imana rero yo yohereza ikigeragezo, ariko icyo kigeragezo kijya kukugeraho kivuye ku Mana, Satani akagihindura igishuko. Reka mbisobanure muri ubu buryo. Imana ishaka kubwira Pamfili, nuko ubundi ni nayo langaje Imana ikoresheje, ikakubwira ngo Pamfili ngo mwana wanjye uzajya kubwiriza muri Amerika n'i Burayi n'ahantu Abanyarwanda bakunda kwishimira. Sinzi wenda impamvu bahishimira abanza abantu babo, kuko banza ari heza nubwo ntarahagera, mba numva bishobora kuba ari heza, mba numva n'abahabwa amasezerano bayahabwa kuzajya iyo ngo amaviza n'ibiki. Uzajya muri Amerika kubwirizayo n'iki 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 n'ibyo bihugu bihambaye uzabwiriza. Yarangiza ikabanza ikanjyana nko ku Gisenyi, nk'uko nikorera bino ino mirimo yanjye isanzwe nkajya nko ku Gisenyi, ariko nzamara nk'icyumweru. Kumbi Imana igiye kungeragereza ku Gisenyi. Pamfili na jugujugu ndagiye no ku Gisenyi ngo ba nkoze ibiganiro, ndi kubaha urugero ku kazi kanjye. Ubwo nawe ushaka kawawe ushyire mu byawe. Ku Gisenyi maze icyumweru, ariko ngiye kubona nginyuze ku mucanga ahandi mu gikoni biryoshye, muri lodge ndyamyemo cyangwa se hoteli bitewe n'amikoro. Hirya yanjye baraye basambana, no hirya barasambanye. Mu gitondo nkubitanye n'umukobwa arangati wow, ese ni wowe mukozi w'Imana? Arahunze bigatangira ngo ari urukundo rw'umurimo w'Imana, akaza kunsura nijoro akambwira ati ariko ubundi ninyirara muri kino cyumba gikurikiyeho, reka twiraranire nta kibazo. Okay, wenda ugafatana n'umubiri umaze icyumweru iyo ngiyo hirya cyangwa igihe kingana gutye. Pamfili ngasambana ndi ku Gisenyi cyane, siko ntawe ndeba, ntawe ugira gutegwa, reka ku Gisenyi nkavayo nsamba nkiyo bara nkahita nihana. Imana namye ngo nyimbwire uno muntu ngo iyo wihanye rwose bigoye ku mutima nina kubabarira, ariko ntikuraho ingaruka z'ibyo wakoze. Muntu ukora icyaha naho cyaba kwivovotera Imana byonyine, kwitonganya ngo ariko Mana ubu mvura iki, ngewe dupfa iki, ubu ndi kwishyira inkingi, ako konyine ubwako ujye umenya ngo ni uko Imana izakubabarira. Ariko ibyo wakoze ubyakirize yombi, mwabarokore imwe, nimwakire mwakirize yombi ibyo mwakoze, kuko bigiye kugaruka ku mutwe. Abandi mubirimo byabagarutse ku mutwe, nimunabizi ikize inama nziza nakugira, byakire kuko niwe wabizanye, niwe wabihamagara. Imana namiye ngo uyu Pamfili utsinzwe n'irigerageza na namwohererimo ku Gisenyi isezerano ryo kujya muri Amerika n'i Burayi, kuko yihanye
ntabwo rivaho ariko nshobora kuhita ndisunika nk'imyaka icumi imbere kundi uyu pamfiri usambanye ku Gisenyi ntazi bibaye mu mwuka murabyibuka ubushize Imana yigeze yantuma kubwira abantu ingaruka z'icyacyo usambanye iramya ngo ibyaha byose birabibara ni nabi bibigira biricisha ariko icyacyo usambanye cyo kigira urundi ruha izindi mbaraga zidasanzwe cyihariye Imana namye ngo icyacyo usambanye kugwa mu cyacyo usambanye ni nko kuba warufite nk'indobo yuzuye amavuta cyangwa ibase ugashiduka indiba yayo ivuyeho yose byose bitabimeneka nta kintu na kimwe usigara na muntu yandobo umuntu wese ugiye mu cyacyo usambanye nuko bigenda mu buzima bwo mu mwuka ahita aba vide ukuntu ibintu byose bigushiramo dore ikibazo rero gikomeye kibamo abantu batabasha kumva uyu pamfiri umaze gusambana ku Gisenyi ashaka guhita avuga ati kwa jina la Yesu ndabikoze mana we akarira ati yuu teka we mana ntungure umwuka wawe ndakwinginze ndakwinginze mana we ndakwinginze mbabarira Yesu we ayi we nciye umugore wanjye inyuma ukarira bya bindi ku buryo n'ukubona uri kurira arimo arabona kuko pamfiri yihannye yapfuye bishoboka koko kwihannye kunemewe n'Imana ariko n'abihana barira gutyo ari kubera gutinya sida kubera gutinya ko bateye inda cyangwa batewe inda kubera gutinya izina yari afite ko ryakwangirika n'ibindi ashaka kubikora abihannye kubera izo mpamvu zose mvuze ntabwo bababarirwa icyo bikora uyu mpamfiri ashaka kwihana atewe no kuvuga ati Imana ndakubabaje mbabarira ni ukuri rakubabarira ko yambwiye nge ariko ikibazo ibintu ukoze mu mwuka byangiritse ntabwo Imana ibirepara uyu pamfiri rwe muri cyacyo usambanye rero yagombaga guhita ava ku gatuti ntazongere kubwiriza vuba akirotira akajya kure kipera kongera gutuma aya mavuta azongera kuzura natabikora da bizagenda gute rero pamfiri we ndatekereza ko nsambanye ku cyumweru ku itariki ya karindwi kandi mfite ivuga butumwa mu giterane natumiwemo ku itariki ya 13 na 14 ubwo ni kwa gatatu no ku cyumweru bigiye kuza ntabwo muri iki cyumweru nabangaruye imbaraga z'amavuta abagiye kuntumira abantu bambonagamo ntabwo bishoboka mu nyuma y'imyaka kimwe kimwe cyo nyine ngo mu cyacyo busamba ntabwo bishoboka kuko aya mavuta abagiye kuntumira bambonamo yatangiye kunzamo kuva igihe nkizwa agenda yuzura we kugeza ubwo nayengeze ku rwego ntuye Kigali abenshi ngo bakantumira hanyuma rero ikosa pamfira zakoranire ntabwo mu cyako ku itariki ya karindwi siko twabaza inkurugero kuri 16 azahita ajya kubwiriza kandi abwi amavuta yose twibukiranye ngo yose yamenetse pamfira asigaye ari vide mu imbere mu mwuka icyakora Imana yamubarira iki cyaha n'urubanza rwacyo yabivanyeho ntabwo apfuye ntiyarimbuka ariko ari vide mu mwuka kandi magambo ntacyo gushyira abantu afite na kimwe kandi abamutumiye bari bamuzi mu package nini cyane uzi icyo azakora azagenda ahagarare ku ruhimbi kwa gatandatu no ku cyumweru atere waraza ntazabona ibintu by'Imana kuko ntabyo afite ntabigihari azahimbira kuri experience azasoma ijambo ry'Imana yumve muri we birimo birakorana nk'imodoka yagonze moteri birimo birakocorana izo icyo azakora azahita bigorofanya ahita abazanamo ubuhamya ababwira ati 2:3 nasenge y'umwana yapfuye arazuka mukoma amashyi mugire ngo kumbi pamfiri yapfuye kera cya gihe amavuta yarashize noneho musange na topic icyo kiganiro cy'uwo munsi icyo giterane ibintu byose yabivangavanze nyine bwa buryo kugira ngo abikure imbere icyakora kubera experience afite mwumvishe wa muntu akomeye ariko nta kintu kimurimo nibyanga azagenda kuri experience avuga ati hari igihe Imana yigeze yakiza umuntu twibiye mu mazi turi musenga mfite nkubwira nti ibira mu mazi ibira n'isina ryose urakira utahe wizeye ujye kwibera mu mazi ariko ntabwo biri kure kuko pamfiri yagendeye kuri kantu yigeze yumva Imana yakoze Elisa yatanze umunyu birahumanuka yashyize agafu mu biryo byaryajemo uburozi birakira asange n'ibyo bintu arimo aratera waraza hanyuma
ntigeze amenyera ibanga ko yapfuye donc ibintu byose byamushizemo yabaye vide azakomeza hatiriza bwirize uziki zakurikira azatangira noneho kuko yumva ijuru batakiri connect bitakunda arimo arasenga ntibize none ntagakibona iko yarasanzwe abanye n'Imana byahindutse nawe arabibona icyo ukora mwe gabaho hanze mushaka kutabibona cyangwa mukana mutanga kubona ariko abanyamwuka bo barabibona kuburyo itangira kugibona atari pamphlet yo kubwiriza uko ibaze nko kubona umuvuga butu ukubona nka pamphlet ku ruhimba afite ishoka arimo arasa urutare ngo agiye ngo ashake inkizo gucana cyukuri cyambere urutare ntibarwasa ngo bacane kuko ntirwanga none ukibaza kwa generalize ibintu nubonye nk'ukozi w'Imana nibikira ntabwo ari ntabwo ari ibintu bipfuye kwizana pamphlet ameze kuri pasi urutare iyaba umuhanga yagwita asubira mu gihugu cy'abasinyishwa bwira Imana tuwiteka ko byanze none byagenze gute ugahita mbere nka Yosua mu gice cya karindwi bateye ayi bahabanze baba bitugajya kubaza Imana kartwayeho bigenze gute ko avuganye natwe ko nta mwanzo duhagarara imbere nubwo bakaba baduhagaze imbere kandi twirukankana teka bavuga ngo mwakoze ku byashinganywe mudakuye umuntu wafashe ku byashinganywe ntabwo nzi gihamagarana nama mpaka igihe baverifye akaza gufata akandi baramwica Imana bata wawe muranyuruye ngiye gukomeza kubana nawe ariko mu gihe cyose wakoze ku byashinganywe kitabanywe nabwo Imana iko babarira ngwe kureha ingaruka zabyo ingaruka zo uzazirengera uko byagenda kose uyu muntu agwe gucya cyusambanye nakomeza guhatiriza ntasubira inyuma ngo agiye imbaraga azatangira kujya kurutuma nevre ajye kubaza Apotre Pamphile se ko nakwisiga usiga abantu amavuta birabintu birakora Apotre Pamphile amukubisa umuti usange wa mu Pamphile mwari muzuzuye umwuka wera hatangiye kugeza mutuntu noneho nangwe batere confusion muvuga atari kubwo ari umukozi w'Imana Pamphile sha yarampanuriye niwe batumye mbyara kuko yarambitse ibiganza kunda yana ugendere ku hayise ya Pamphile ariko preza uyu munsi yarapfuye yarashize uvuga ta sha Pamphile njewe ubwami Pamphile uzanye bino bintu nabyo bivuye ku mana kuko Pamphile aransenye narabuze akazi aba ngo umpesheje diploma ya agaciro mu izina rya Yesu kumbi ni hari ubutware abantu biha butari ubwa Bibiliya muzacunge nta muntu umwe muri bibirano umwe ukoresha ubutware bwe ngo ibintu bimuzemo byose babwirwa n'Imana hanyuma kakanya kwa takubwiye ngo Imana irambwiye akaba yavuga ikintu ko hirya kaza kugaragaza ko Imana rya mubwiye akaga ntago benshi bakumva ngo Pamphile ngo rero ngo nkahita ntegeka kandi si Imana ibimbwiye muri shuka muzajya museba niba Imana ikubwiye icyo ikora wategeka muri urwo butware ariko niba ari ibintu wiyumvishamo ngo ushingiye ntago bikora mujye mwitonda umugore abakristo benshi mukamwaraguye mushingiye koko Pamphile ubwo atangiye kuzana iby'utuzi n'udusabune n'utuvuta n'utuntu twose n'utwenda kandi nkaba muza ari umukozi w'Imana ni ibintu nabyo byaba byemewe n'Imana ntabwo ari byo kuko ntuzi igihe yagwiriye hanyuma umva Pamphile rero tarakoze wenda nk'iyo sakirire rwo gusambana kuko gusambana ngo ni ikindi kintu barokore mwitonde abantu basambanye muhamushe yarinze imyuka ibagenda nuko uvuga ngo niba usambanye n'umukobwa wowe musore ugasambana n'umukobwa bazinze urwo ruzingo rutari kujyaho niba usambanye n'umukobwa wagumiwe ubwo nawe uragumiwe uzakenera mwikina niba usambanye n'umusore ufite inyatsi iragutwa urayijyanye murajyanye inyatsi nayo irajyanye nyine waciriri gusambana nko gucirira gucira muntu cyari cyo gucirira ni nko kuno bajya gushaka icyororo cy'imbwa mu kinyarwanda cy'uyu munsi niko bavuga ko mu kinyarwanda kiza vuga gucirira imbwa iyo usambanye n'umuntu ubutwaye imivumo ye karandeze ibyo bintu byose ubitwaye mararezo ma gusambara ntibyatuma umwuka wari muri njye ujya muri wowe ubundavuga ngo umwuka we nibuze kuko n'ubundi gusambana ari icyaha mu maso y'Imana basambanye baba bagomye ntabwo basharinga umwuka wera ariko indi myuka yose isanzwe mu miryango yawe ikoyora ukayitwara tekereza nk'umuntu ujya muri maraya simbabwiye ngo mujye gusambana ariko reka mbwize ukuri urunu usambana wagapfuye gusambana n'isugi kuko nibuze namba nayo ifite roho imwe yayo n'indi myuka y'iwabo mu miryango gusa ariko utekereza umuntu usambanye na maraya hariya usambana n'inda imaze kuryamana n'abantu 500 n'abagabo 300
bisambaye n'indaya ryamanya n'abagabo 300 muri yo irimo roho 300 n'imwe iyaya imwe n'izindi 300 yinjije izikwe muri babagabo muri wagiye kujyamo roho 300 imwe yari yakunaniye kwijera urabasha kujera 300 hitutekereza none ko n'imivumo yose akoyora kuri ba bantu bagiye basambana yandaye basambanye nabo yari bafite ni igikapi kuzane cyuzuye ugiye kukikora niba muzasanga abantu basambana n'indaya bagenda burundi bagaruke ukibaza ese pamfiri kwasambanye kututagaruka mu nzu y'Imana bizo ngo wihana abatisha nabuze imbaraga pe nabuze imbaraga nose inundaya yaguhaye iki ninzaratsi nuko nabuze imbaraga zayikura ntabwo ari ikindi nabazimu icyo nicyo kitwa addiction muri philosophy ariko ntabwo ari addiction mu cyukuri nabazimu kuko nta muntu muri addicted wajya mu ijuru kuko addiction yose naba diamond ajye mubeshya ngo addiction ngo nitabi ngo ninzo naba diamond ntibazigira babeshya ngo umuntu ngo ari addicted ngo gukina ngo imikino y'amahirwe naba diamond babiri inyuma ngo ari addicted ngo muri match mwitubeshye nabazimu bago uri imbata kuko addiction ni imbata mu kinyarwanda uri niba utari imbata Yesu ntuzajya mu ijuru period niba utari imbata Yesu ijuru ryibagirwe ntari hari kuri wowe nguko kwa abantu mwikururiye ibintu mutazi kuko samana wabiretse niba bigikunze uyu munsi wabiretse ntabwo uzi ibintu uri kwinjiza mu buzima bwawe kera bibiri n'umunani nigaga mu wa gatandatu manigeze yambwira ngo hagiye kubaho ibyaha by'inyongobiza bugingo noneho twinjire no mu minsi y'inyongobiza bugingo numva biranchanze ibyo by'inyongobiza bugingo byo ntarabyumvaga ko bino twita twaha dutoya ariko noneho iminsi y'inyongobiza bugingo bwayo yanteye ubwoba ntaje imana zagenda guterambira ngo umuntu azajye yicira gutya ibintu by'umwuka bimuvemo wumva ibintu byo gukizwa birimo biragukamukama ntacyaha wakoze ntacyo wicira nka gutya wumve mu buzima mu bugingo urakamutse urakamutse ni bwinshi bw'imbaraga za demoni basutwe bagenda basirikira mu bantu ntabwo urahura n'umuntu wisize parufe nawe ukagenda uyihumura niko n'abademoni bigenda niyo mpamvu dusabwa kwezwa iminsi yose ku gatondo ku kanini kwanga imbaraga z'umwuka tadushiramo twamera nk'abandi bose hari ikindi kintu cyantangaje icyo gihe imana yambwiye irambwira ngo hazamutse abademoni noneho bashinzwe kongera ubusambanyi cyangwa guteza ubusambanyi ku bantu bose kugeza ubwo imana yambwiye ngo bazajya binjira mu buryo bwose even no gusomana hanyuma abadayimoni bazinjira bateza abantu uburyaryate manjezo ku buryo niba pamfiri nk'urugero nsambanye direkte n'umuzimu cyangwa n'umudayimoni wavuye kuzima akiyambika ishusho y'umuntu ngenda ugasambana antera mu byo uburyaryate hanyuma ubwo buryaryate nkagenda nkabutera undi tuzaryamana bwa kabiri akabwandura kandi nanjye nkabugumana nawe aza ubwo buryaryate rero ni uburyo umuntu azajya abaho yumva atatuza adasambanye ubone nk'umuntu w'umugabo araryamye saa tanu n'igice za nizo saa sita akangutse aravuga ati ashaje nk'umukobwa ahamagara ati ndakwinginze ngwino ndaze saa sita z'ijoro ni ukubera ko uburyaryate bwambuje gusinzira araza nawe musambane abugushyiremo nawe ubujyane noneho ibyo nibyo mu mvugo y'umwuka tuvuga ngo ni umwuka w'ubusambanyi ugende ukwirakwiza mwumva ikintu cyantangaje ngo nugera mu bashakanye njye pamfi nagiye nsambana ku ruhande ariko ubwo busambanyi ntubitana n'umuntu ufite wabwa busambanyi ntabwo abantu bose ibintu babifite munyumve neza abasambana bose ntabwo uburyaryate bufite kuko harimo abasambana bagira amahirwe batarahura n'icyo kintu ariko mu basambanyi harimo bazatubwiza ukuri baze n'ahantu akubwira ati ariko ikindi njye nigeze nagana n'umuntu furashoma noneho amwingiza ukuri arambwira ati njye binasambanye mpamvu ngiye gupfa hari umwana w'umukobwa duhera indaya cyagiye n'igihe mwa njya mbabwira ngo nigeze najya kuba umumotari turaganira arambwira ati njyewe iwacu mvuka mu Kiyovu kandi twari Muhanga mvuka mu Kiyovu hariya cy'abakire iwacu mumenye ko ndi n'aya banyiyicira ubwabo navuye i Kigali nzi n'aha kugira ngo nsambane kuko nange nigeze nisanga gutya nsanga ngomba gusambana ko ntabikoze mba numva ngiye gupfa njye sinanasambana ngo bampe amafaranga nsambana na kenshi nishyura abansambanyije nibwo numvishijwe n'ibigabo bwa butuma Imana yampa
hanyuma niba pamfi nasambanye mfite umugore ndagenda nsambane bwa burya ngira ibyago rero nkubitane n'umuntu ufite bwa burya ryanti mbuzane nimbuza nkaryamana n'umugore wanjye bisanzwe nawe ndaba mutera none nzajya nca hano na wace hano usanga umugabo n'umugore bose ni indaya uzi ngo bigenda gute mu buryo busanzwe umugore azajya asambana avuga ngo sikingwa najye mu mwishyura di nanjye sikingwa se umubiri usambara simufite kumbi we arumva ari logique ariko ni ikibazo cy'umwuka winjire muri bya bintu umugabo yamuzanye cyangwa umugore avuga ati mada umva nanjye mfite abagore we nanjye nabikora reka mbikore mwishyura nguhime kumbi uzi kuri kumuhima ariko ni uburyo bwa byari yatumye ko bukora niko imbaraga z'abadayimoni zikora mwitonde ibi bintu isi yo mu mwuka tuyisobanura mu buryo bw'umubiri hariya tutabona amagambo exactly asobanura ibyo nibyo ku buryo ushobora kumva bya bintu bitabaho ariko ni uko mubikora usange aba umwuka w'ubusambanyi urimo uragenda ukwira abantu barimo barushaho kubohwa babohwa tugaruke ku bantu rero baneshwa mu bigeragezo niba imana ikuzaniye ikitwa trial cyangwa se test igipimo ikizamini ngo igupime koko ko pamfi urushyitse ku buryo yakohereza muri amerika aho numvishe njya byumva ko bajyayo uko muri lodge cyangwa muri hoteli burarimo abo ufite ibintu wemerewe izabo zo porono ku mateleviziyo yabo zo ngo barazireba ukaba ufite n'indaya ushobora kwemererwa nayo ikaba ikaza kuri fagitire niba watsinzwe na test ku gisenyi aho wari umaze icyumweru kimwe imana itubona kudashyitse ko yakohereza muri amerika amezi atandatu kuko niba icyumweru kimwe ku gisenyi cyakunaniye ntabwo amezi atandatu uzashobora iroba wageze muri amerika irakubwira uti oke ndagusunika ubwo imyaka mpaka uzagera ku kigero cyatuma nkwizera nkakohereza muri amerika ukamagarara neza ngiki kintu itumye amasezerano menshi yaranze gusohora ntabwo ari cyose cy'abadayimoni bayaboshye ahubwo ni mwe mwayiboheye mu yandi magambo abadayimoni bayabohesheje kubakoresha ibyaha yego imana ishaka kuguha amafaranga menshi pamfire ibanje kuguha miliyoni imwe gusa ngo uyimanajinge irakunaniye utunze miliyoni utangiye kujya kuri ngo muri za mariyoti hirya ngo barira amafaranga menshi sinaninjiramo numva ngo nigeze numva hari uvuga ngo ibihumbi ijana ngajyana n'abantu babiri bakanywa icyayi ngo kikagera batari batanu ngo icyayi ngo bakaba bakimaze aho hantu utangiye ni miliyoni yonyine imana iguhaye hanyuma utangiye kumva ko utakongera kunywera icyayi muri ba bantu banyu utangiye kujya kurira muri hoteli ariko baba bakarya imvange y'ibitoki n'ibirayi imana itubona ko udashyitse ntabwo izaguha miliyari kuko niguha miliyari uzanubaka amaroji niguha miliyari ntuzongere kurya iwawe mu rugo na rimwe nyamara yari trial imana yagusuzumaga ngo irebe umutima ufite ituma umutima wawe ushyika nawe ubwawe wikwibona ko udakwiriye hari abantu mwahombye mwana ufite amafaranga menshi uyu munsi mugarutse mu nzima nabati waho uwiteka warakoze nayandi yabyo ari amafaranga nari ndimbutse pe ari amafaranga arandimbuye yego imana irabikora kuko yagupimye isanga ntubishyitse ku kigero yakwirata mutekerezaho yo imana ivuga ngo ndamwirata n'umukiranutsi wanjye niyo mpamvu imana yemeye yo biriya bintu byose kubera ko imana yarabizi neza ko yo batashobora kugushwa na biriya bintu iyo we yari ku kigero imana imwirataho naho wowe uratangira gutega moto abagenda muri shiri umuteto ukavuga gutyo zira n'imodoka zisanzwe yaba wayita twegerane wayitwa shiri umuteto ntabwo ukwiye kubiyemera kuko ufite atega moto wagenda mu modoka bwo rero yawe ukavuga uti nge ariko abamotari we nge ndeba abanyamagare batuka abanyamaguru ngo tugenda nabi mu muhanda abamotari batuka abanyamagare ngo bagenda nabi mu muhanda abatagisi vuwatiri cyangwa izi modoka zisanzwe batuka abamotari ngo bagenda nabi mu muhanda abakwasiteri batuka abatagisi vuwatiri ngo kuko akwasiteri biruta tagisi vuwatiri ababisi bo babona utwasiteri utuntu twa feke turi aho tutanumva tubagenda nabi mu muhanda uzumva iyo bavugiza amahoni byagera ku ikamyo ibyo rero abanyakamakamyo kuko ariho igikamyo kiri hejuru iriya abona utuntu tw'utugozi refuriya nako n'ubuzima bwacu buteye nubona umuntu utwaye ikamyo
yiyemera ko twa tumutumudoka busanzwe uzamenye ko ryo no mugingo ngateye nishaka gupima ikipimo cy'umuntu uguze neza uzabirebera hari kuko yo mu modoka bayumva gonzo nk'umunyegara cyangwa umutari harangirika imodoka ngiye ntago bingeraho vuba ariko no mukimo cy'imodoka kinini bujya gonzo ko kwa steri cyo kwa steri kabana garepfiriye cy'imodoka giyagaza bakajya gukoresha imodoka ariko ishofera yemo ni mwitonde ibyo bintu agaciro k'umuntu akagirwa n'ikintu agenda ho cyangwa agendamo agaciro k'umuntu n'umuntu ni ishusho y'imande muri bo ariko niba uri umurokore ukumva abanyabyaha ni abantu bo kwicwa abarozi bakwiye kwicwa uracyafite urugendo rwo gukora icyakora abanze kumva donc ababwirije ubutumwa kanga kwihana abo mu by'ukuri gupfa kwabo mu maso y'Imana ni nko gupfa ku isazi nta kitangaza na kibabaza Imana kuko Imana bahaye kuri banga kukwakira ariko mutekereze kuri aba barozi n'izindaye n'abapagani bandi batigeze babwira ubutumwa bwiza bariyo bapfa Imana irababara kuko ubu butumwa bwiza ntibigeze babona amahirwe yo kubwumva niyo mpamvu dukwiye gukoresha ku Kristo twari kubabwira ariko abapasiteri bo bakandagira ukuri babizi babishaka bariyo bapfuye rwose ntimutekereze ko Imana ibabara ntabwo mu ntangire z'uyu mwaka Imana tubiraga ngo igiye kwisoni ukarobana muzayibona nuko ntajya nkunda kuri broadcasting ibiganiro muvuge ngo mbigaruke kugira ngo tugaragaze ko twahantu iby'ukuri ako izindi ruzasaga ngo twarasambanye mwemere ko twasa aba pastor ari kwiriga batugana gusha mugira ngo ntago ari gusora ku bantu z'Imana yaravuzaga mwitege n'abandi ngo biri mu nzira kuko niyo bisoye mu kwa gatatu nakonje yasoye mu kwa kabiri mutekereza andi mezi 10 asigaye imbere abandi nabo baraze banikwe bene data niba ufite isezerano ririndishe kwera no gukiranuka kuko igihe cyose uhuye n'ikigeragezo cya rya sezerano kikagutsinda uburyo ngira igihe cyaryo rita rijya kure rwose ku buryo ushobora gusanga ibintu byakabisora ameza birandi imbere icyaha kibisunitse bikajya mu myaka itanu iri imbere cyangwa icumi hari nayo mpamvu ushaka kuzumva Imana igaruka akakubwira ngo ariko ngo humura ngo rya sezerano cyariyibuka kutarisohoza se ntabwo Imana ikunda gutanga detaye niko iteye mu buyubahisha ngo ikiyubahisha no kukinga ibintu mwitondere ibyaha mukorera muri uyu murimo mwitondere ibyaha mukorera mu masezerano mubyitondere abantu benshi ababisiraheli bazize iki baravuze ngo yishyiba uje ku gikanani baravuze ngo iteraniro ryose ritera hejuru rirataka mu buryo bwa mbere urumva ari agahinda n'umubabaro na mwitonde abantu iryo joro barara barira abisiraheli bose bitotombera Mose na Aroni iteraniro ryose rirababwira riti iyaba twaraguye mu gihugu cya Egiputa cyangwa iyaba twaraguye muri ubutayu just imagine ibaze intago bye bikubaho wowe barimo ravuga iyo tuba twarapfuye di abapfuye ntacyo tubarusha na ntuzaragiye bararuhutse di ni ngibyo ibintu bari kuvuga na ntuzarapfuye ejo bundi uramujyanye di sinamushaka gukiranuka niyo nanjye yumva mpfuye cyangwa iyo tuba twaraguye muri ubutayu uwiteka tujyana iki muri icyo gihugu kugira ngo tuhicirwe n'inkota abagore bacu n'abana bacu bazaba iminyago ikiruta ko twakisubira mu Egiputa ntabwo mu buzima bwawe uhita tumba ukageza ubwo uvuga gutyo ariko gakiza se bundi ni iki buri se ubwo bugingo niba uzabubona niba Imana igwa iyo tugora ibintu bingana gutya de ubuse ni iki kiri ngiye cyo tuzajya n'iyo mwigisho ariko gakiza nabi ibintu byo gukizwa nabyo rakabije cheese shit niyo mbimenye nkiri mu byaha n'ubuse wabikora ababikora se ntabwo tubona ko bashobora gutera imbere okay buriya ujya ubirango birangira hariya niko wibwira muze gusoma kuva ku murongo wa 11 harava ngo ubwoko Uwiteka abwira Mose ati ubu bwoko buzageze kunsuzugura buzageze kutanyizezwa n'ibimenyetso byose nakoreye hagati muri bo
ndabateza mugiga mbakureho umwandu wabo mugira ubwoko baruta ubwinshi warusha amaboko. Anamaga Imana kuvugana na Mose. Ariko Mose aza kugerageza kurura Imana murongo amakunyara avango Uwiteka aramubwira ati ndabababare nk'uko nsabye ariko nukuri ndahegora kwanjye nuko isi yose izuzura icyubahiro cy'Uwiteka kuko abo bantu bose babonye icyubahiro cyanjye n'ubwiza bwanjye n'ibimenyetso nakoreye muri Egiputa no mu butayu bakanyegera bakangerageza ibihe uko ari icumi ntibanyumvire nukuri ntibazabona igihugu narahiriye basokuruza ko nzagiha nzakibaho nta numwe wo mu bansuzuguye uzakibona keretse umugaragu wanjye Karebu kuko yari afite undi mutima agakurikira uko muyobora muri byose nzanamujyana mu cyo gihugu yagiyemo n'urubyara rwe ruzakigira gakondo abamareki n'abanyakanani batuye iki gikombe ejo muzahindukire musubire mu butayu mu nzira n'andi magambo munyumve neza mwumvishe ko Imana ibababariye ariko ntikwiha indahiro irirahira iravuga ngo abansuzuguyebo ntabwo ino kanani bazayibona kuko nyuma yuko wenda nuko indi mino munanze kwisoma barivumbuye biraza no kuza kubibona mu gice gikurikira barivumbura gato bashaka undi mugaba w'ingabo ngo abayobore bajye kurwana mu buryo bwabo Imana irabica ku rwego rukomeye muvandimwe ugeragezwa n'isezerano ririndishe kwera no gukiranuka bitabaye ibyo uziro tuva wowe ubwawe urimize uryimirire nkubeshya abantu ngo barariziritse abademoni bazirikisha isezerano ryanjye ibyaha nkoze mbabwira amasezerano yose se mfite noneho mujye kuyazirika ntabwo mfite nimushaka mujye kugura imigozi hari umugozi nabonye hariya mu mujyi kinini kimeze nk'icyakurura ubwato mugende mu kigure muzirika yanjye nta bushobozi mufite even na satani ntabwo afite ahubwo yankoresha njye nkayizirikira biciye mu gukora ibyaha ndayazirika bantu bababeshya ngo bakuze icyo amasengesho amasezerano ngo bayasha barakubeshya barazirika se arihe ko n'ubwumvikane bagati yawe n'Imana niko amasezerano ni sasa amasezerano si ikintu cya giteretse ngo umuntu wese aragifata ahubwo wowe ubwawe abadayimoni bagukoresha ibyaha amasezerano yawe akimuka akagenda reka njye ku kindi cyiciro mu minsi ishize nkiri muri bino by'intambara mu mwuka nagize iyerekwa rirankanga cyane rirankanga sinzira birananira singa mpaze Imana ni iki nagize iyerekwa mbona ukuntu abakristo barwana na satani mbona barwanye na satani ariko ubu mbona bose bamumenye baramuzi ko ariwe baramurwanya aranahunga aragenda nitegereje mbona umukristo umwe reka mbivuge mu ishusho byajemo hanyuma nze kubisobanura mbona ameze nk'ufashe umukecuru urembye wenda gupfa hari ukuntu umuntu aba yapfuye ariko agatima katararekura ari umuntu uteye impuhwe umuntu wese yamugira impuhwe nabonaga ari igikecuru gishaje cyane ariko cyenda gupfa mbese hamwe haba habura gato mbona umuntu aragiteruye icyo gikecuru mpamvu gite gikecuru nuko nzi icyo ari cyo arakiyegamiza gutya uko ateruye nkabona agakecuru karembye kenda gupfa aragafata noneho atangira kukagaburira uko nyine nagutekereza kukagaburira agakecuru kenda gupfa gashize mu mwuka nkabona harimo arakagaburira uko akagaburira nkabona karimo kararya birimo biraza mbona agatangiye guhembuka noneho
ahubwo gatajya kubirya yashyira muri kigiko cyose kigata kakimira uko umwanya ushira agenda akagaburira kandi uko akagaburira noneho karahembuka karashibuka karagenda gahinduka noneho umuntu munini gahinduka igicucu kinini aho kugira ngo kabe kakingana nk'aka kandi mbona gahindutse ikintu kinini ahubwo gigahinduka umutwaro uyu muntu yahoze akagaburira ari gatoya ari gatoya ari gatoya ari gatoya karagenda gahinduka ikintu kinini kinini ndikanga nabo ni noneho ndebye ubusambo kubumbwa byo nabonaga ni nk'ubusambo gakagakecuru katanye kuba igisambo ariko karahembuka kaba karagenda kaba ikintu kinini noneho gashaka nawe kumurya izo nzozi zihita zisa nk'izirangiriye aho nkomeza mu zindi mbona abakristo bari bameze nk'abari mu bukwe hanyuma ubwo bukwe bari bambaye inkweto baganira abantu ubona basirimutse batangiye kwibukiranya ibihe ukuntu mbese barabona banafite bo mu rungano ariko bahoze bameze nk'inzahare zaje gukira mbona umwe yigeze urukweto rw'undi mbona inkweto zabo zose zimeze kimwe kandi zose zabakwira birankanga aka gakecuru nibwo nasobanuriwe ngo abantu ba Kristo babanje kurwanya Satani we mu buryo bari bamuzi yarasanzwe batera baramumenya baranamutsinda icyo yakoze yagiye yihindura uyu mukecuru agaruka muri ishusho y'umuntu wabo wo muri famiye munyume neza ibi bintu bi related n'ibintu by'inkomoko na karandi hanyuma arambwira ngo uyu ni Satani ariko waje mu bundi buryo uyu mukristo atarazi aramugaburira namaze yamugaburiraga iki arambwira ngo uyu Satani arya maganya arya gahinda arya intonganya arya kwivovota arya umujinya arya amahane ibi bintu byose bisa nk'ibifatiye kuri kamere y'umuntu ngo iyo uri kwivovota uri kurira uri kwitotombera imana uburi kumugaburira kuki yatangiye arembye yenda gupfa nuko mbere bari bamurwanyije araneshwa ariko ahindura uburyo agaruka nk'ugiye kubatera impuhwe agaruka n'ubundi nta n'akabaraga gifite ku buryo batamugaburira bo bwabo n'ubundi yari kuneshega ibi ni cya gihe pamfiri ndwana nkihangana nkanesha hanyuma ngategereza gusubizwa nihanganye kuko Imana irabidusaba gutegereza gusubiza kwihanganye kwihangana nkakubura nkatangira kwivovota asiki ariko ubundi ubuwite ubu njyewe unyigirizaho nkananinge njyenyine wabonye ubundi njyewe dupfite njyewe unshaka wiki mbese uko ngo wivovota uko witotomba ukarira utuwiteka yewe urananyanga noneho ukibira karamarira abaturage uwiteka kumbi ngo ni ibiryo bikomeye wagaburaga uno mudayimoni hanyuma uko umugaburira niko ahembuka niko agenda ahembuka nk'uko mwabonye ibi bipupe byatangiye ari agapupe gatoya mfite ntabwo ari kimwe cyakuze ni tubiri mfite dutandukanye ntugire ngo twamonte ibipupe binini byatangiye ari gato ukagaburira amaganya ariko ukayasengeraho ugasenga amasengesho y'amaganya ugasenga amasengesho yo guhima imana yo kwivovota niko dayimoni ari kurushaho gukura niko akura agashyira kangana n'uru aha niho muzabona wa mukobwa wajyaga wihangangiye kinini muzabona yarakigaburiye kirakura afata umwanzuro kwishyingira kuko mwe mwaramubonaga nubwo yarakihanganiye mu murimo ariko yagejeje umwanzuro wo kwishyingira yagenze gute hari ikintu inyuma yagaburiraga kirahari yagaburiraga mu mutabonaga
wenda bari bamwegereye bajyaga babyumva bakaba tari kuko niho guhera batawayasha nago se sha w'Imana nayo sinzi ukuntu bijya ariko mu byukuri afite ikintu yari ari kugaburira inyuma urugo urugo mana wampaye numuruho uyu mugabo we ameze nk'umudayimoni uyu aba bana wampa arisho byatangiye wumva arakoroshye kari kanoroshye kugabura uko kigabura kirahembuka tajye kuvuga mana uyu mugabo wacu uyu mugore aba bana uyu mabukwe nyamara uribagirwa uribagirwa amagambo wabasengeraga amarira wabaririraga kugira ngo uzagire ibyo uri kurira uyu munsi cyarakuze noneho gihinduka igishitani nyagishitani izo nzozi zifunze kigiye kumumira injyamo za kabiri nababwiye z'abantu barungana bari mu bukwe cyangwa se mu birori bimeze ukuntu bararyaga bya bindi biteye ubwo mbajije impamvu za za nkweto zendaga gusa sikina ko ikikantangaza bantu barakijijwe ariko byarabananiye kurekura moko ibi bintu byitwa moko racisme na etnie tugira birabura banga bazungu kugwego rukomeye kandi disibure bawumva utacumuye tugira abantu mu birabura banga na hagati yabo bitewe n'inkomoko kandi disibure bawumva utacumuye ibi bintu ngo bikurura abadayimoni ku rwego udashobora kuzagira igihe wabivanaho ubwabo kandi ntabwo abadayimoni baza rumwe atangira ashingiye wenda ku kintu cyitwa amoko ukumva na amoko gusa akurimo biragenda bigakururuka bikagera ku rwego nta mudayimoni n'umwe utakwinjira Bibiliya ivuga iki iravuga ngo iyo wirukanye umudayimoni umwe muri wowe hanyuma inzu yawe Yesu ntahita yituramo igasigara ari vide wa mudayimoni agenda akazerera akazagaruka karaka inzu y'ikini gihari yasanga iri vide aragenda akazana abandi bantu ngo bamushobora kuba babi ubwo bazagaruka turi bagaruka ari umunani noneho umwe ibuka ukuntu nakuzengereje niba azi ari umunani bizagenda gute hanyuma niwirukana umunani bazagenda baza ari 63 ubwo buri wese azazana abandi umunani basaza 64 nubirukana buri wese azazana abandi umunani bazaba babaye bangahe mwakwitonze torero ko ibi bintu biteye ubwoba iyi si y'umwuka iriho irakora iririyo nimwitondere ibi bintu birimo birakurura abadayimoni urumva ko wanesheje ubusambanyi kuko nishusha satani isanzwe igaragara rwose warayinesheje ntacyo bitwaye ariko kwiganyira mu murimo w'imana kwiganyirira mu masezerano kwiganyirira mu gutegereza imana bikubujije ingorane z'ibyo akora imyaka n'imyaniko tugiye gusoza dusenga ikindi gice cya cyihariye ariko gisa nk'igifatanye intambara mu mwuka iriho irakora wikerereje amasezerano ahubwa kuko imana kugerageje ngo irebe kushyitse nibwo kumwanditse yosaburi yaranditse abantu ngo Yosefu kugezwa isezerano ryasohoye ryaramugerageje ryaramugerageje muzasome muri bibiliya zitandukanye muzasanga barakoresheje imvugo zitandukanye hari aho bavuga ngo ryaramutrayinze ryaramupruvinze ryaramutestinze bitewe na version y'icyongereza uri gukoresha ntabwo yari temptation temptation ni ikigeragezo satani afatira ku cyo imana yakuzaniye kugira ngo ukore icyaha nibyo nabahaye ubugero imana mpaye ikigeragezo cyo kujya ku gisenyi nkamara y'icyumweru ndi mu murimo wayo
kugira ngo improving cyangwa ngaragaze ko nabasha gukiranuka ndi na hanze y'urugo naho abantu banzi ariko satana agata profit y'occasion no naho gakanzanira ubusambanyi kugira ngo mbugwemo ndakazima kuko Imana ishaka kugaragaza ko kwizera kwanjye ngo komeye no kwihangana kwanjye yemwe abagerageza kwa nimureke kwihangana gusohoza imirimo yako niko Yakobo yanditse ariko niba kwihangana kudashohoza imirimo yako ntabwo Imana igira amanota y'ubuntu niba wigaga mu wa gatatu primaire ugomba gukora ikizamini ukajya muri secondaire ubwo ndi mu buryo bw'umwuka ariko ndi kuvuga utagitsinze ntuzigere mu primaire uzayiga imyaka n'imyandiko nyamara ushaka kuyiga iminsi ibiri gusa ishuri ry'Imana ushaka kuryiga iminsi ibiri undi akaryiga imyaka 20 kandi ari ishuri rimwe ari somo rimwe ryongera bari kwiga gusa rimwe kubera ko iyo uritsinzwe Imana igusubirishamo nk'aho utigeze uryiga ari abantu rero bahora mu ishuri rimwe kandi ari bo bonyine bafite urufunguzo rwo kubyivanamo Mana mu izina rya Yesu ndamushimiye urakoze kunyemerera kuvuga ibi wakoze kumpaye amahirwe kandi urakoze no kumpa ubushobozi bwo kubivuga umurimo wanjye ndawukoze asigaye wawe Mwuka Wera nsengeye umuntu wese ukuri iki kiganiro yabyo twakoze mu kabati ya mbere ndetse n'iya kabiri akumva atsinzwe n'ijambo ryawe hari uwicirinzira mu kigeragezo bimukurira gusibira inshuro nyinshi ndamusengeye ngo Imana imubabarire kandi noneho umuhe imbaraga zo kubasha kunesha no guhagarara adatsinzwe n'uburyo bwa Satani hari abahisemo kwiyonkereza iki gikecuru mu buryo bumwe n'ubundi ariko turasenze Uwiteka n'udukize utubature duhe kwihangana no kutegereza tukakurindira tukirabizerwa urakoze bisabye Imana mu izina rya Yesu amen.